Ubundi Abanyarwanda baciye umugani baravuga ngo nyiramaso yerekwa bike ibindi akabyirebera. Burya nta muntu utwaza undi amaso, yamutwaza umutwaro cyangwa se ikindi kintu, ariko amaso umuntu wese arayitwaza, utayafite bakamubwira nk'uko ndimo kubikora. Bakomeza rero bagenda baha abana amata. Ndavuga rutikura mu gihumbi rwo muhumuza ntajya gusha amaraso kirazira. Abatarimo kubibona ndagenda mbarebera, ndanabababwira. Ambasaderi ndetse na madamu bakomeza batanga amata. Iwacu bagira bati zirakama, abana Rwanda rw'ejo. Iwacu zirakama. Bagira bati i Rwanda rw'ejo. Inka rushoje ihongore ry'inka ryazizanye ndavuga iyimbiye ku muvuzi byara umuvandisi urwo ruvugwa n'umuntu ku manywa nijoro baharanira ko inka ngo mbe waramutseho rwabinana mvuga amararo yawe ndagabonye ngabo yanze guhiga amahera amahembe y'inyamba atazanunga amasunga. Ndetse ngabo yanze kuba umugezi wa nkombe inkongoro zirawushoka iribuzo bakomeza kandi n'ubundi zitonda bagenda batanga cyangwa se baramiza abana Yaje igenda b'Abanyarwanda amata. Akabanda yanga akaneguro ka rubanda, abatayizi ngo irafungura naho abayizi ngo irakungaje, Rugira rwa nama yibera mu ngaje. Rutikijuje inka ya Nkungu kitajugira ijoro ryizihiye abagabo iya Rugando. Inkiyo zihumuje ziba ziri abatahira cyangwa se abashumba baba bazihaga imyato. Nguraho neza se. Hanyuma- Kiragwera gwera kigore kibera, nguraza uhanagure bihogo bya ruhogo byakaze umubiri, imihigo y'inka yakomeye. Inka yajyana abanani intambira intore ikina n'amayugi mu ntambara isimbuka inzu y'umuzungu yiturirwa n'Abanyarwanda, bayibonye barayizihirwa, n'Abanyamutara bayibonye barayitaka, abakobwa bayibonye bifuza kurongorwa imbere. Ngo bagize ngo iya Musinga ni Rusumba, iya Rudahigwa yitwa iyagaruje u Rwanda urwandiko, iya FPR Mukotanyi muheta urengera impaba impamvu iturutse kwa Kanyarwanda. Izirimi yatunguye abagome batesha umwambari bavoma umutuku Barakoze umutima utakara cyane, urwa barakoze rubanga cyane. Ngoma zibagenda hejuru ituma kuba karani iti ibiboko mwagurira abatindi busibye ndamarugamba yera umubiri nkore. Ngo zirimo rutete bayibanguriye kuri rutanga, ngo ikundi byari bitara n'amagaju iranga ibyara amagana. Ati mbese umuziriki nkazakuzinurira nzira wa musore ushora mbere agakura nyuma yo kavuna umubangano wa wundi ukamira ibyo y'umuhondo mu rwuri arakanyagwa inkore. Ngo zirimo inyange inyagirwa n'iyimye ukwezi kubambuye inkike yo hepfo irerwa riratangaje, ngo bongere unyakurizi y'agahembe kera yakagize rwamuza rwa mporera, indamutsi iragakoza mu mita n'ibikombe bigataka mwiga kwabira wa rusengo rwo mu bakunda abantu. Warahonye kugira Imana nkundira ducutse tuvuga amazina y'inka, twavugaga amahamba buriya burya twazihamagaraga. Njye ndacutse inka Kaburasi Rwema ya Semahina, ahubwo yamuje kuzahiga ahubwo nkazakamirwa. Ndacutse inka Kaburasi Rwema ya Semahina zirimo Rukikamunzi rwa Nyamukika, yambugije Abanyene n'Ibikayanza, yambutsa Rwabugira Bikaragwe, yahuye na Rugira na Rugango na Rusengo rw'Imburamwaga zemagiye imigina, zirimo iyatunguye abagome batesha umwambaro bava umutuku umutima utagarura mu rwo rwa rwanga maze bagenda hejuru yatumye kuba karani ati uzi ngibyo biboko twe ntituri abatindi. Nkaba ndavuga nge ndi ruti rutukura mu gihumbi rwa Mpumuza sinjya gusha amaraso kirazira, nafatanye umugabo umuganda w'amacumu ntiyahambire u Rwanda nturugitungwa n'urugamba, abanyamahanga baturusha amatiku tukabasha gutunga ruziba n'urwo mu ndakazi n'ingabo yera nicanye kumwimereza nayiteje urugo rukomeye rwa ntamwete rwivugamo. Byibuha nyakubyara, cutsa nyakubyara. Rwema ya Ruziramuwe ntiba mu ngabo z'uguhura, ntawe uyirembya ngo ahurwe n'ingohe, ni bwogo yabuze aho yajorwa isa. Mpore. Rwizirahiramo isakaza bigwa, inka z'iwacu ntizikubitwa, ntizigira umurambano, zishorewe n'abazikunda zikamirwa ku nama n'inkoni nini. Mpore. Musanze zirangaje imbere zirimo inyange ya rutavogerwa rwa Nkuka. Mpore. Ngo ni inyambi iheruka uruhira rw'ishamba. Mpore. Zacu zirororoka, nkeye impundu, nkeye inganje, nkeye amagana. Nanjye ndagira nti ziri mu yatunguye abagore batesha umwambaro bava umutuku maze yatumye kuri zirimo rukika mu nzu rwa Nyamukika, yambukije abageni b'Ikayanza, yambukije Rwabugera Mikaya, yahuye na Rubyaro na Rugango na Rugarambira n'Unaruzi. Amashyi nyakugira Imana, ibiganza bitagaho amashyi, bigabana amashyi murakabyara kandi muganije. Ishyamba rikwiye ikimindi nyakubyara, narariguyaguye mirindi ya ngoma, narariye naheze mirindi nyakubyara. Ishyamba rikwiye ikimindi nyakubyara, ishyamba rikwiye. Mugire impagarike n'ubugingo nyakubyara. Yarakoze cyane, nubwo ari buhoro, nimubongera amashyi kuko nimwe mubihisemo. Njya ngira ubunebwe bwo gusaba amashyi kuko burya.